mw'ijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira, n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo, mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukana. mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyihebesha nyantumbira mw'ijuru. ndeba y'umukiza wanjye wabinkuyeho byose, kera yarampongereye nuko sinzarimbuka. ndebayo umukiza wanjye we wabinkuyeho byose, kera yarampongereye nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonye w'amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita ukiranutse. yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, ubwadapfa singipfuye, njye na Yesu yarancunguye ngo mbuwe, niko kunyishingira, ubwadapfa singipfuye, njye na Yesu haleluya. ubwadapfa singipfuye, njye na Yesu turumwe, haleluya. Yesu ashimwe. Igitondo cyiza, byukana indirimbo. byukana indirimbo uririmbire Yesu, byukana indirimbo uririmbire Imana, byukana ibisingizo, byukana indirimbo twibuke umucunguzi, byukana indirimbo ushyirijwe hejuru uririmbire Imana, twibuke imbabazi, twibuke ubuntu, twibuke Imana yo mu ijuru. ngo mu ijuru imbere y'Imana dufite umuntu utuvugira. uyu ni umuririmbyi, niko avuze, ni Yesu. aratuvugira imbere ya Data. Yesu aradusabira, aradusengera, haleluya. ni umunezero, ni ubuntu ko dufite umuvugizi imbere ya Yesu. Reka dushime Imana iduhaye igitondo nk'iki, iduhaye kubyukana iyi ndirimbo. haleluya. Papa, ndagushimiye ubuntu bwo kubyuka amahoro, ubuntu bwo kuba amahoro. ndagushimiye uyu munsi imbabazi zawe, wongeye kutwereka ubundi buntu, wongeye kutwereka indi neza yawe Mwami. iki gitondo uyu mwanya Mwami uhimbazwe, wongere ushyirwe hejuru, wongere wamamare. wavuze biraba, wakinguye ibyari ijoro urakingura, tubona umucyo, tubonye undi munsi, tubonye ubundi buntu n'ineza yawe. Yesu turagushimira, amaraso yawe yongera twuhagire, imbabazi z'Imana twongere tubabarirwe, tuzumve tubabarirwe mu buntu bwawe Yesu. we muvugizi, we Yesu tuvugira. ibyaha byacu byari byinshi, ariko kuko wadukunze, kuko wemeye kuza, ibyo byose byatuvuyeho Mwami. ndanezerewe muri iki gitondo, munsi y'ubuntu bwo kubabarirwa, munsi y'ubuntu bw'uko mfite Yesu umuvugizi, numva nuzuye umunezero. amaraso yahise anyuhagire ahantu hose, umugayo wose, ikintu cyose cyari kiri kumbarurirwaho cyose cy'icyaha gihanagurike mu maraso yawe Yesu Kristo mwiza. ibyo Satani yibukirizaga byose amaraso yahise abihanagure Mwami Yesu.
mu maraso yawe mbabarirwe, mu maraso yawe mpabonere imbabazi, mu maraso yawe ntunganywe, mu maraso yawe nezwe, mu izina rya Yesu. Nishyize ikimenyetso cy'amaraso yawe mu izina rya Yesu, cyomatane nanjye uyu munsi mu izina rya Yesu. Nyishyize ku mazina yanjye, nyishyize ku gahanga kanjye, nyishyize ku mwuka wanjye mu izina rya Yesu. Ikimenyetso cy'amaraso yawe Yesu kigendane nanjye aho ndi bujye hose, ibyo ndi bukore byose Yesu, ikimenyetso cy'amaraso yawe kingaragareho mu izina rya Yesu Kristo. We muvugizi w'ukuri, ugumye umvugire uyu munsi, umvugire uyu munsi, uhagarare mu izina rya Yesu. Aho ntabasha kwivugira umvugire, aho ntabasha kureba urebeyo, mu butware bwawe n'ubushobozi bwawe Mwami. Urakoze Yesu, ndagushimiye ubuntu bwo kubabarirwa, ubuntu uduha buri munsi. Ndagushimiye Yesu. Haleluya, haleluya, amen, amen. Yesu ashimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 68 umurongo wa 20 kugera ku wa 21. Zaburi ya 68 umurongo wa 20 kugera ku wa 21. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umwami ahimbazwe utwikorerera umutwaro uko bukeye, niwe Mana itubera agakiza. Imana itubera Imana y'agakiza, idukiza kenshi, kandi Uwiteka Umwami niwe ubasha gukura mu rupfu. Amen. Imana yacu yubahwe. Iri jambo ni ryiza cyane. Umwami ahimbazwe utwikorerera umutwaro. Umwami Yesu ahimbazwe. We wemeye kwikorera imitwaro yacu. Umwami Yesu ashyirwe hejuru. We wemeye kwikorera ibyaha byacu. Hari imitwaro abantu bagendana, hari imitwaro yo mu mutima, hari imitwaro yo mu mubiri, hari imitwaro yo mu buzima, hari imitwaro yo mu rugendo, umuntu akagendana ibintu by'ibitwaro, hari imitwaro abantu bikoreza abandi, hari imitwaro abantu nabo ba nyir'ubwite, umuntu we nyir'ubwite akayikoreza. Ubu ugasanga ibyacamo ibimuruhije, ibyo yikoreye niwe nyirabayazana. Ariko umwami ahimbazwe utwikorerera umutwaro uko bukeye, niwe Mana itubera agakiza. Hano kuri 20. Umwami Yesu ahimbazwe utwikorerera imitwaro. Ibi mitwaro twikorejwe n'abantu, ibi mitwaro twe twizaniye, ibi mitwaro y'isi, ibi mitwaro y'ibihe, ibi mitwaro kuko turi mu rugendo. Ibyo byose umwami ahimbazwe. Yesu ahimbazwe. Imitwaro y'ibyaha Yesu ahimbazwe, kari we uyikorera, ari we uyifata, akaba ari we uyikorera, hanyuma twe tukaruhuka. Niwe Mana itubera agakiza, hanyuma ikadukiza uko kuremererwa, ahubwo tukabona kuruhuka. Haleluya. Ahimbazwe Yesu, we wikoreye umusaraba uzingiyemo ibyaha byacu, we wemeye kubabazwa kubera ibyaha byacu, akabyikorera akabyishyiraho. Haleluya. Akikorera ibyo bifuka byose, ibyo mu mutima, ahantu hose Yesu akabyishyiraho kugira ngo twebwe turuhuke. Niwe Mana itubera agakiza, niwe utwikorerera imitwaro. Ahangaha nabaza ngo ese wari uzi ko Yesu ari we twikorerera imitwaro akadukiza? Reka kubyikorera rero, biterura ubimuhe, tubimuhe aba ari we ubyikorera. Reka kubyikorera tubyereke Yesu aba ari we ubyikorera. Reka kugenda muri uru rugendo ugendanye umubabaro, ugendanye umunaniro, bihereze Yesu uruhuke, tubihe Yesu turuhuke. Haleluya. Twabimenye neza we ko ari we twikorerera imitwaro, ibituruhije, ibituremereye byose ni Yesu ubyikorera. Niwe tubiha akabyikorera. Aradukunda, aratwemera uko turi, uko umutwaro wose ungana, bibe munini, ube ukungana kose, bibe bibabaje, bibe byoroshye, bibe bikomeye, icyitwa umutwaro wose twikoreye, Yesu arawikorera kandi ari tayari wo kubyikora. Kuko iri jambo ryavuze ngo umwami ahimbazwe, we utwikorera imitwaro uko bukeye, niwe Mana itubera agakiza. Haleluya. Niwe udukiza iyo miruho, uwo munaniro,
uko gucoka, hari abantu bikorera ugasanga yananiwe, ariko ibyo byose Yesu Kristo niwe ubyikorera akadukiza, ngo uko bukeye, ni ukuvuga ngo ntabyikorera none ngo ejo ngo arekere aho, hoya, uko bukeye aradufasha. Iyo tumwemereye tukamuha iyo mitwaro, tukayifata tukayimuhereza, tukabimushyikiriza kugira ngo turuhuke. Reka twemerere Yesu, tumuhereze ibituremereye. Niki kikuremereye mu buzima, mu rugendo rw'agakiza? Umuntu wese yisuzume, reba niyihe nzira uri gucamo umuntu akaba ari kuremererwa. Reka tubihe Yesu, ngo niwe twikorerera imitwaro. Ahubwo nakaze se ndemera guha Yesu imitwaro yanjye akayinyikorerera, nkaruhuka, nkagenda nduhutse. Kariwe kiruhuko cyacu, niwe sabato yacu. Haleluya. Niwe uturuhura, kubera ko turuhuka ko twamuhaye ibyacu, akaba ari we ubyikorera, akaba ari we ubikemura, akaba ari we udufasha, akaba ari we ubitwara. 21 bavuze ngo Imana itubera Imana y'agakiza, idukiza kenshi. Haleluya. Iradukiza. Muri Yesu turakira, muri Yesu turaruhuka. Imana itubera agakiza, idukiza kenshi. Hano hejuru yavuze ngo uko bukeye twikorerera imitwaro. Kenshi Yesu agenda adutabara, kenshi Yesu agenda turuhura. Muri urugendo rw'agakiza harimo byinshi bituma abantu baremererwa, harimo byinshi bituma abagenzi bananirwa kubera kuremererwa n'ibihe umuntu ari gucamo, kubera kuremererwa n'amateka, kubera kuremererwa n'iminsi, kubera kuremererwa n'abo bagendana, kubera kuremererwa. Impamvu nyinshi zatuma umuntu aremererwa n'ibyo ari gucamo n'aho ari kunyura. Ariko ndashimira Data wa twese, ndashimira Yesu Kristo, we utwikorera imitwaro. Data akadukiza, si rimwe adukiza. Bibiliya yavuze ngo itubera Imana y'agakiza, ikadukiza muri byose. Adukiza ibyaha, adukiza inkozi z'ibibi, adukiza ibihe bibi, adukiza indwara, ikintu cyose twikoreye mu buzima bwacu. Data arakidukiza kubera ko Yesu aba yemeye kubyikorera. Ngo kandi Uwiteka Umwami niwe ubasha kudukura mu rupfu. Tuva mu rupfu kuko twemeye kuruhuka, tuva mu rupfu kuko twakiriye sabato ari we Yesu Kristo, ari ko twakiriye ropo. Haleluya. Kuruhuka mu kiruhuko cye, akaba arimo twemera kwicara, akaba arimo twemera kubarizwa, akaba arimo twemera kuba. Haleluya. Imana itubera Imana y'agakiza, idukiza kenshi. Uwiteka Umwami niwe ubasha gukura mu rupfu. Berako iyo wikoreye ibintu igihe kirekire birakwica. Iyo bitisha umubiri byica amarangamutima, iyo bitisha amarangamutima byica imirebere, iyo bitisha imirebere byica igihagararo, iyo bitisha igihagararo ntihabura igipfa mu muntu, kubera ko yanze kwakira Yesu ngo amwikorerere umutwaro aruhuke. Birakwiye ko dufata imitwaro yacu. Ushobora kuba uzi Yesu, birakwiye ko ufata imitwaro yawe ukayiha Yesu ukaruhuka. Ushobora kuba kandi waramenye ko Yesu aruhura. Emerera Yesu akuruhure. Emera Yesu yinjire muri wowe, umwakire nk'Umwami n'Umukiza wawe, uruhuke. Emerera Yesu akuruhure. Niwe uturuhura akaduha ikiruhuko, niwe udukiza. Imana Data iradukiza, bityo byari byarapfuye muri twe akabizura. Ngo Umwami, ngo kandi Uwiteka Umwami niwe ubasha gukura mu rupfu. Haleluya. Ibyatwica n'ibyinshi, iyo minaniro, ibyo bitwaro abantu bagendana, ariko iyo twemeye mu buntu bwa Yesu Kristo, Yesu tukabimuha akabyikora n'ubuntu, nta kiguzi aca, nta kintu na kimwe akwaka. Yesu ni ku buntu. Mwemerera uterura umubwira ati Yesu nari nkuzaniye, byose tubidepoze imbere ye, byose tubimuhe aturuhure. Umwami ahimbazwe. Reka dusenge Imana. Umuntu wese arebe mu buzima bwe, niki gitumye umutima wanjye uruha. Umuntu wese arebe mu buzima bwe, uti niki gitumye nanirwa muri uru rugendo rw'agakiza, niki gitumye nanirwa muri uru rugo ndimo, niki gitumye nanirwa muri aba bana, niki gitumye nanirwa muri ubu busiribateri, niki gitumye nanirwa
muri aka kazi gasanzwe, niki gitumye ndanirwa, muri uyu murimo nkorera Imana, niki gitumye nanirwa, byose tubifate tubiterure tumubwire ngo Yesu akira byikorere, maze Imana Data idukize. Aho twari twarapfiriye tunabwire Yesu ngo tuzure, zura amaso yanjye, nikoreye ibi bintu igihe kirekire, none nzura, hari aho napfiriye nzura, kuko ngo niwe udukura mu rupfu. Haleluya, niwe ubasha kubidukiza, ni Imana Data, kubera ko twemeye Yesu ngo atwikorere iyo mitwaro. Papa, turagushimiye ijambo ry'umunsi, mwamuhimbazwe Yesu, wowe utwikorera imitwaro uko bukeye uko bwije, ni wowe uturuhura, ni wowe karuhura. Nyemerera uyu mitwaro yose twari twikoreye mu buzima bwacu mwami, umuntu wese ufite icyari yikoreye kimunanije, kiri muremereye, gituma arira, gituma babara, gituma ananirwa mu rugendo, gituma atabasha gusenga, gituma atabasha kwizera, agiture kuri wowe. Niho tubituye iki gitondo, muri uyu munsi tugende turuhutse, tugende twizeye, tubiguhaye mu izina rya Yesu, uko niwe karuhura, ni wowe uturuhura, ni wowe udukuramo inguma zose zari ziri mu mutima, ni wowe wongera kuzura Mana ibyari byarapfuye muri twe, kubera ko tubidepoje kwa Yesu. Dukire, tube bazima, ibyacu bizuke mu izina rya Yesu. Twongere duhagarare tweme, twongere duhagarare dushyitse, twongere tugende dushyitse mu izina rya Yesu, kubera ko twaruhutse. Haleluya, haleluya. Yesu, turabiguhaye, turabiguhaye, turabiguhaye mu rugendo rwacu rw'agakiza, turabiguhaye mwami ibyari bituruhije. Turi ku isi hahandi hari ibibazo, turi ku isi hahandi umuntu ananirirwa, turi ku isi hahandi hari imitwaro, hahandi hari abadukoreze imitwaro, ariko tumenye neza ko ari wowe utwikorerera iyo mitwaro. Ubu ni igihe cyo kuruhuka, twakiriye kuruhurwa nawe, twakiriye kugubwa neza muri wowe, twakiriye gukira, twakiriye kugumya kumva amahoro, twakiriye kuzurirwa ibyacu mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Haleluya, twakiriye imbabazi zawe mwami, twakiriye ubuntu, twakiriye ubuntu bwo kuruhuka, kubera ko iyo umuntu atuye umutwaro yari yikoreye araruhuka. Niwe kiruhuko cyacu Yesu. Urakoze kuturuhura, urakoze kutugarukaho, urakoze kuza kudutura imitwaro, natwe turazemeye, turayiguhaye. Uyakira bari wowe utubera igisubizo, uyakira bari wowe utubera ikiruhuko, uyakira bari wowe uduha amahoro, uyakira bari wowe utuzura, uyakira bari wowe wongera kuduhagarika ku rutare, we rutare ruzima, uyakira bari wowe wongera kudufata amaboko, uyakira bari wowe wongera kutwereka aho tunyura, uyakira bari wowe wongera kutubashisha, uyakira aho twongera kumva ihumure, uyakira aho twongera kureba aho tujya. Hari aho twananira bituma tutabona n'inzira, ariko kuko tuyiguhaye imitwaro yacu, uyu munsi turagenda twemye, mitima yacu irahagarara. Izina ryawe ni ryiza mwami Data wa twese. Bari bafite imitima ibabaye, bari bafite imitima ishikamiwe, abari bafite ibyo bagendanaga banze gutura, uyu munsi bemere kubitura imbere yawe Yesu. Abari bananiwe, uyu munsi bemere kubitura imbere yawe Yesu. Abari batari kubona inzira bacamo, uyu munsi bemere kubitura imbere yawe Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu niwe utwikorera imitwaro. Yesu, reka abantu bemere ubaruhure, baruhukire muri wowe, kuko niwe buruhukiro bwacu, niwe buruhukiro bw'abakwizera, niwe buruhukiro bw'abawe, niwe buruhukiro bwacu mwami Yesu. Oh haleluya, urakoze Yesu, turagushimiye wemeye kutwikorera imitwaro, turagushimiye mwami, habwa icyubahiro ko wemeye kuturuhura, kandi umwami ahimbazwe. Oh haleluya, udukiza uko bwije uko bukeye, icyubahiro kibi cyawe Yesu. Ndagushimiye mwami w'abami, ndaguhimbaje mwami w'abami. Urakoze, twakira iki kiruhuko cy'uyu munsi, twakiriye kuruhuka guturuka ku Mana, twakiriye kuruhuka guturuka muri Yesu, twakiriye kuruhuka tukabohoka, tukagenda twemye. Singizwa Yesu, warakoze, uhimbazwe, utwikorerera imitwaro uko bwije uko bukeye, ntituzananirwa, tuzakomeza urugendo. Turagushimiye mwami. Haleluya, haleluya, amen, amen. Murakoze, umunsi mwiza. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Bye.